niyo wumva watura ku isi hatazaguhungabanyiriza ubutabera bwawe nk'ikiremwa muntu? Ni ikihe gihugu ufite mu nzozi zawe wifuza kwiberamo, cyangwa icyo ubarizwamo wumva arizo ndoto zawe zarabaye impamo? Wari uzi ko se nk'ibyo bibazo wibaza benshi mu batuye isi batangiye kubyibaza mu myaka ibihumbi ishize? Muri iki kiganiro cy'inyandiko y'ifeza cy'uyu munsi turarebera hamwe ibyanditswe mu gitabo cy'incabwenge Plato yise The Republic. Uyu mwigisha w'umunyabwenge wo mu Bugiriki bwa kera yanditse iki gitabo kugira ngo asobanure ubutabera, imiyoborere, ubuyobozi n'ubuzima bwiza ku muntu no ku gihugu muri rusange. Ari byo binatuma benshi bahora bagira inzozi z'iteka no kutanyurwa. Muri iyi nyandiko ye yibanze ku bibazo ikiremwa muntu cyagakwiye guhora kibaza: igihugu cyiza gikwiye kuba kimeze gite? Icyo umuntu yakabaye akwiye gukora nkawe ku giti cye no kuri sosiyete, nuko ubuzima bwiza bushobora kugerwaho hano kuri uyu mubumbe ikiremwa muntu gituye. Mu gice cya mbere cy'iki gitabo gihereye kuri paje ya 11 kugeza kuri 40 ndetse yahaye umutwe ugira uti ubutabera, Socrates ari nawe mwigisha yagenderagaho akaba yaramwanditse muri iki gitabo, n'ubundi atangira abaza inshuti ze ati ubutabera ni iki? Hari abavuga ko ubutabera ari uguha buri muntu ibyo akwiye, abandi nabo bati ni ukubahiriza amategeko yahozeho kuva na kera. Ariko Socrates aha asesengura avuga ko ubutabera burenze ibyo abantu batekereza. Ati ubutabera ni igihe buri umwe akora icyo agenewe adaharanira inyungu ze bwite kandi atabangamira abandi. Mu gihugu ubwo butabera bubaho igihe buri muntu akora umurimo we cyangwa se ibyitwa inshingano ze neza. Abahinzi bagahinga ubutaka neza, abacuruzi bakora ubucuruzi bakabikora uko bikwiye, mbese ubwo ni ugucuruza nta manyanga cyangwa ubutiriganya. Abasirikare barinda igihugu n'abayobozi bagafata ibyemezo byiza ku nyungu z'abaturage bose. Ku gice cya kabiri uyu mugabo Plato yanditse ku gihugu cyiza. Bimwe twahereyeho twibaza tuti igihugu cyiza ufite mu nzozi ni nk'iki? Iki gice cya kabiri gereye kuri paji ya 41 kugeza kuri 80 y'iki gitabo. Plato yasobanuye igihugu nk'umubiri w'umuntu, aho buri gice kiba gifite inshingano zacyo. Yongera kugaruka kuri rwa rugero yatanze ku gice cya mbere, aho abahinzi bahinga ibiribwa byabo, abacuruzi bakita ku bucuruzi, abasirikare bakarinda abaturage n'indi mirimo igiye itandukanye. Nk'uko umubiri nyine wuzuzanya umuntu agakomeza kubaho, ng'abayobozi kandi aribo bafatwa nk'igihimba bakaba bakwiye gufata ibyemezo byubaka igihugu, nk'uko nyine umutwe ubumbatiye ubwonko utekereza igikwiye gishobora guhabwa umubiri. Yongeye ko bagomba kuba ari abanyabwenge buhambaye cyangwa se abayobozi b'ubwenge aribo yise philosophy kings. Yavuze ko aba baba bakwiye kumenya icyiza nyakuri, bakirinda inyungu zabo bwite, bagakora ibyiza ku baturage bose batavanguye n'umwe. Igihugu gitekanye gishoboka gusa ni igihe buri wese akora umurimo we neza kandi nta muntu abangamira. Ku gice cya gatatu cy'iki gitabo yashyize uburezi, gerereye kuri paje ya 81 kugeza kuri 120. Asobanura ko kugira igihugu cyiza bisaba uburezi bukomeye, aho abana bigishwa ubumenyi, imico myiza n'uburyo bwo gutekereza. Ngiyo bigeze ku bayobozi rero ngo baba bakwiye kwigishwa gutekereza cyane no kumenya ukuri gukeye n'icyiza kiruta ibindi hakiri kare. Abasirikare rero barinda igihugu ngo baba bakwiye kwigishwa umurava n'ubutwari, nk'abantu nyine barinda igihugu nk'uko umubiri nawo uhabwa ibiwurinda. Ngo ubundi kandi nta wakabaye akora ikintu atarabanje kukigishwa. Nk'abacuruzi n'abahinzi bakigisha ubucuruzi n'ubuhinzi bukwiye. Yanditse ko kandi uburezi butuma abantu bamenya gutandukanya icyiza n'ikibi kandi bukabafasha gufata ibyemezo byiza. Ati uburezi bwiza ni urufunguzo rwo kugira igihugu cyiza. Mu gice cya 4 yise inzozi n'ubutabera, giherereye kuri paje y'121 kugeza ku 160 y'iki gitabo, Plato atanga urugero rw'igihugu cyo mu nzozi, aho buri kintu gikorwa mu nyungu rusange. Ngo ni nuko ubundi byagakwiye kugenda. Ati abayobozi ntibagakwiye gukurikiza amarangamutima yabo, ahubwo bagakwiye gukora ibyiza ku gihugu cyose. Ati kandi abantu benshi ntabwo ariko bafite impano yo kuyobora, kuko benshi babikora bakurikiye inyungu zabo gusa. Ngo bagomba gushyira igihugu cyose imbere y'umuntu ku giti cye, bakarinda abaturage kandi bakabafasha kugera ku buzima bwiza. Igice cya 5 cy'iki gitabo uyu mugabo yakise umutima w'umuntu, kikaba giherereye kuri paje y'161 kugeza ku 190. Plato asobanura ko umuntu agomba kugira imitima itatu: uw'ubwenge buyobora ibindi, uw'umurava n'uw'ibyishimo by'umubiri bigomba gukurikiza amabwiriza y'ubwenge. Ngiyo buri gice muri ibi bice by'umutima yasobanuye gikora mu murongo wacyo, umuntu aba afite ubutabera kandi bibaye ari ibya buri muntu wese ngo akabigira amahitamo ye, nta kabuza ntihabaho igihugu kibi mu isi. Plato yigishije isi y'ubutabera buruta inyungu z'umuntu ku giti cye.
mu gihe abenshi babwumvaga ahubwo nko kwirebaho ku giti cyabo, kuko abenshi usanga bavuga ngo kuki uriya yanyemye ibi, kuki ntambuye ibyanjye, nyamara agasanga ariho byose bipfira ku butabera, kuko buri wese abifashe mu nshingano ze yamenya ibiri mu nshingano ze akabikora neza uko bikwiye. Nubwo wenda iby'inyandiko bitubahirizwa na bose mu batuye isi muri rusange, yagaragaje ko igihugu gitekanye gishingiye ku buyobozi bw'ubwenge, uburezi bukwiye n'ubumwe bw'abaturage, kandi buri wese akamenya kubahiriza inshingano ze. Yavuze ko ku ndoto zo kugera ku buzima bwiza, ngo mu gisobanuro cye uko umuntu yigira ku butabera no ku bwenge, ngo ari nako agera ku buzima bwiza, kandi igihugu ubundi kikaba cyakabaye ahantu h'ubumwe n'ituze. Mbere y'uko nsoza, sinabura kukwibutsa uyu Plato ari we. Uyu yari incabwenge yavukiye mu Bugiriki bwa kera muri Athens mu mwaka wa 427 mbere ya Yesu, avukira mu muryango w'Abagiriki b'icyubahiro. Yakuze kandi mu gihe cy'intambara nyinshi zaberaga muri Athens, harimo intambara ya Peloponnesus hagati ya Athens na Sparta. Yatangiye kumenyera gutekereza cyane, gusoma no kwiga ibintu bitandukanye, harimo filozofiya, siyanse, imiyoborere n'ubuvanganzo. Plato akiri muto yahuye na Socrate, umwigisha w'umunyabwenge warozwi cyane muri Athens. Yamwigishije uburyo bwo gutekereza no gusobanura ibitekerezo akoresheje uburyo bwo kubaza ibibazo, Socratic method. Ibi byamubereye isoko y'ubwenge n'ishyaka ryo gukomeza ukuri n'ubutabera. Plato yakomeje kubika ibitekerezo bya Socrate, kuko Socrate atigeze yandika ibitabo, ahubwo yigishaga mu biganiro gusa. Nyuma rero Socrate yaje gupfa mu mwaka wa 399 n'ubundi mbere ya Yesu. Plato yatekereje cyane ku butabera, imiyoborere n'ubuzima bwiza, ndetse akomeza kuzirikana inyigisho yari yarahawe na Socrate. Yanditse ibitabo byinshi rero, harimo The Public, Pydot, Symposium na Timaeus. Yashyizeho kandi Akademiya ya Plato mu mwaka wa 387 mbere ya Yesu n'ubundi muri Athens. Ikaba ari imwe mu mashuri ya mbere ya filozofiya ku isi yose. Muri Akademiya ye yigishaga abana b'Abagiriki, abayobozi n'abashakashatsi uburyo bwo gutekereza neza, gukemura ibibazo by'imiyoborere n'ubutabera, no gutegura abayobozi b'ejo hazaza. Plato yagize uruhare runini mu guhindura filozofiya y'Abagiriki kandi n'isi muri rusange. Asiga ibitekerezo bye by'umwihariko byubatse umuryango n'igihugu cye muri rusange. Ibitekerezo bye rero byagize ingaruka ku bandi bahanga b'abanyabugeni n'abayobozi, harimo na Aristotle wari umunyeshuri we. Plato yapfuye mu mwaka wa 347 mbere ya Yesu afite imyaka 80. Yasize inyandiko nyinshi n'ishuri bituma bamwe mu bahanga b'ingenzi ku isi kugeza na n'ubu. Amateka agaragaza ko uyu mugabo atigeze ashaka. Reka dusoreze ahangaha, naho ubutaha. Jyewe nari Benita Giraneza Uwera. Aha ni kuri BGU Space.